Donc, je me topique un chaque fuga, oui, mon si. Me topique, il y a l'été. Mon hitamo. Changa mwita ngwarji mnyanya y'ubuyobozi. Hari wenda hari karakteria zikurikizwa. That I understand. Ariko on top of that, njewe mfite suggestion, mfite icyo nakongeraho cyangwa nkunganiraho uko mbikurikirana n'icyo byose uko mbibona. That's my personal opinion. Kugira ngo burya besides y'amashuri umuntu aba yarize cyangwa za experiences n'icyo byose, umuntu ubu umuyobozi yakagombye kuba afite za experiences ziri beyond yaho aba. Icyo nshaka kuvuga, in other words, yakagombye kuba ari umuntu watembereye, umuntu wabaye mu buzima bwo hanze y'igihugu ari mu bu, cyane cyane kugira ngo abe ari umuntu ufite broader nuza vision kugera ku byerekeranye n'amajyambere. Kuko icyo turimo tubona ni iki, nuko harimo ibintu abantu bamwe barimo barahabwa inshingano none ugasanga ntacyo, kubera ko ntacyo barimo bageza ku bantu, kubera ko wenda batigeze batembera ngo bajye hirya. Burya bagera gutyo wenda abanyeshuri bakagenda bakajya kwiga mu mahanga, bakajya muri za university, ariko akenshi tuzi ko abenshi baraza bakajya mu campus bakajya muri za university ariko ntibahura mu buzima bwo hanze. Burya over and above yanuza za qualification zawe za credentials zawe n'iki byose, wakagombye kuba waragize experience yo mu buzima busanzwe mu bindi bihugu, nk'ababaye Burayi akaba ari umuntu wabaye mu buzima busanzwe umenyereye uzi icyo amajyambere aricyo akagisobanukirwa ku buryo azagira contribution azana akayishyiramo hari. Ntabwo mvuze ko abatarigeze basohoka hanze ari ikibazo, ariko mvuze ko njyewe numva baka iyo ntuzi iyo karakteri nayo bakagombye kuyongeramo. Niba tuvuge ushaka nk'ibintu byo kuvugurura umujyi n'icyo byose, yes, ushobora gukoresha the logo ba engineers bari aho ngaho n'icyo abo bantu bose bafite expertise bari sur place, ariko burya umuntu ukoreye niba tuvuge hari amajyambere ushaka kugira ngo uzane ahantu, tuvuge ukavuga ati wena nk'umujyi wa Dubai cyangwa se nk'umujyi wa Paris n'urugero, cyangwa umujyi wa London n'icyo byose, zana umuntu numva jyewe bajya nk'umuntu, kuko ayo majyambere icyo gishushanyo nicyo uba ufite, kandi bikaba biri no mu muntu uza muri gahunda z'ubuyobozi bwatereka tuzana amajyambere mu mujyi wacu kuri vision ini, ku buryo azaba ari nka London cyangwa New York cyangwa Paris cyangwa Sydney n'indi mijyi nk'iyo Kuala Lumpur n'ibiki. So navuga ni iyo ufite iyo vision imeze gutyo, abakagombye kuba bayiyoboye cyangwa bayihagarariye bayikuriye bakagombye kuba ari wa muntu wabaye muri wa mujyi ushaka w'icyitegererezo. Niba ushaka kuvuga ati ndashaka ko wenda Kibuye iba wenda nka iba nka tubyona nka Cape Town n'urugero, cyangwa sikaba nka nk'umujyi uri ku nyanja Marseille n'urugero, cyangwa sikaba Sydney cyangwa sikaba Dublin ibintu nk'ibyo. Akagombye kuba umuntu kuri iyo project uzagenesha uzaraninga iyo project, yakagombye kuba ari umuntu wabaye Dublin kugira ngo uzi neza ukuntu ibyo bintu bikoze bisetinze, uzi neza abagomba ko aba partners bagomba gukorana kugira ngo iyo project igerweho inabashe gutungana. Kuko ntabwo muri ukuntu waho umuntu project ufite vision, wenda vision yo kuvuga ngo kiwigiye kuba nka Sydney none ukayiha umuntu utarigeze atarabuka, kuko ntabwo aba yimagina ngo abone ukuntu Sydney iri managed cyangwa yubatswe abafite history amenye ngo byahereye gute, abayubatse n'ibande amasosiyete agira aba consultant bafite expertise n'iki byose. So
no umuntu utazi udafite nuza club kuri yo nuza kuri yo vision ufite nkiyo Sydney ni urugero nafashe akabazi Sydney neza ukuntu yubatswe cyangwa n'ukuntu bayiraninga cyangwa ibiri managed bizagorana cyane kugira ngo beimplementinge iyo vision ishingiye kuri nuza kugishushanya mbonera cya Sydney bizagorana cyane kuvuga ngo reka kara gace tukagire gasewe na nka Paris kandi uwo muntu uraninga iyo project atarigeza agera Paris niba uvuga ati wenda aka gace Brussels reka tubigire gutyo ku buryo amajyambere amera ha tukagira zira za tram tukagira metro tukagira za TGV n'ibiki byose byakagombye kuba ari umuntu we experiencinze iyo ibyo iyo vision akaba yarayibayemo that's happy I feel it akaba yarabaye muri iyo vision none akaza kuimplementinga adahuzagurika cyangwa ngo usange ibintu byakwamye mu gihe mu minsi yavuba ahangaha gishize nabonye abantu bahawe imikoro aja kubavuga noneho bisa naho bitagenze neza n'iki byose ariko ugasanga wena ni ikibazo cyantu za exposure cyangwa se wenda kugira wenda kutagira ntuza expertise ihagije n'iki byose that's my opinion ngavuga rero na kwanzura mvuga nti abantu niyo abadushaka amajyambere y'ibihugu tubona nibuje hano muri imigabane ugasanga ni heza ukifuza ko bikorwa mu gihugu cyawe bikorwa ku murenge wawe bikorwa mu ntara bikorwa mu kagari mu karere mu mudugudu gerageza gushaka umuntu wabaye muri ubwo buzima abo nawo babaheza opportunities niba turimo tuvuga ngo dufite vision yo guteza gufata abasore bamwe tukabaforma mu byerekeranye n'imyuga ibaganisha ku isoko ry'umurimo bijyanye na standard y'aba ngaba bafite amafaranga bafite inganda zikomeye ziri mu migabane y'i Burayi na Amerika na he ni byiza ko twiyambaza abantu babaye muri ibyo bihugu bazi neza iyo sector uko ikora yo operating bityo noneho bunganirwe n'abandi basanzwe bari mu gihugu ariko haza umuntu ufite expertise atagomba gushakisha kuko ni ibintu babyoroshye iyo umuntu ageze gutya tuvuge ushobora nko gufata ukavuga toke ngiye guforma abashoferi the truck drivers bazanatwara muri Australia bagatwara muri America bagatwara i Burayi amakamyo so hago ushobora kubaforma ukoresha abaformateri bari sur place on ground kandi wakagombye kuba nibura wazanye umuformateri ufite standard zo zahunga urimo ugambiriye gushaka akazi ugambire gushaka isoko so bivuga yuko umuntu yakagombye kuba nibura ashaka abo ngabo basanzwe bazi usisteme bafite bazi ukuntu fimozi korwa ibyo bintu byose noneho bityo uwo muntu yaje akaza nibuzana ubwo bumenyi akabushyira akabusangiza abandi bityo noneho bigatuma tujya kuri standard vuba kandi noneho niba ari nka nk'imfashanyigisho ziba zikenewe uwo muntu kuko abazi ahantu yahita zikura bitagombye kugorana n'iki byose agahita azizana agahita kontakta abantu uzabafatanya bikorwa bityo noneho ya project ikaza yose nkuko yakabaye noneho ikagera kubo igenewe ndabashimiye rero mwebwe mukomeje udukurikira muduhe ibitekerezo byanyu kandi mukomeze mudushyigikire mukurikira ibiganiro turimo turakora ibiganiro byinshi cyane bigamije gufasha abantu guhindura mind no gutekereza ku bihe bigiye kuza muri iyi minsi kugira ngo tugire ikintu twakora na positioning muri nuza muri vision igiye kuza kandi ni global vision igiye kuzafatanya ibihugu byose noneho tugakorera hamwe kuko njyewe nkunze ikintu ijambo ryitwa gukorera hamwe rirashimisha cyane numva ririmo imbaraga nyinshi cyane kuko nibwo buryo bwonyine community zacu zishobora gutera imbere turamutse dufatanyije n'abandi bo mu bindi bihugu twese tugakorera hamwe icyo buri wese icyo akeneye akakibona mu wundi noneho aho
ibikenere tugatera inkunga hariya bagira gutya ngo bakeneye abantu turabafite turabateguye niki abantu bose bagahora ari tayari ku buryo buri ahantu hari hose ku isi ushobora kudeployinga ukagenda kohereza umuntu ntagende ngo bimugore niki byose kuko tubatwara abaforumye niki byose kandi bari tayari ku isoko ry'umuntu ndabashimira rero mugira umunsi.